Yesu ashimwe, shalom, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, njyewe uri kumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer, turatangiye. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abalewi 6 umurongo wa 5 kugera ku wa 6 haravuga ngo umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire, umutambyi ajya awushyiramo inkwi uko bukeye, awushyiramo igitambo cyo koswa, igice cyose cyo mu bwoserezo bwacyo awoserezemo urugimbu rw'igitambo by'uko bari amahoro, umuriro wake ku gicaniro rudaca ntugasinzire. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibibwiriza abatambyi iby'igitambo cyoswa, ibibwiriza abatambyi iby'igitambo cyoswa. Uwiteka abwira Mose ati tegeka Aroni n'abana buti, amen. Ntabwo mpasoma hose ahubwo kwari kugira ngo nkwibutse uyu munsi mu masengesho yawe tujye gusengera umunsi wacu, wibuke abatambyi, abakozi b'Imana. Umukozi w'Imana muziranye musengere, pasiteri muziranye, pasiteri wawe kuri iyo church yawe, kuri iyo kiliziya yawe musengere, nabo bakeneye babasengere. Bazirikane mu masengesho yawe y'uyu munsi, baheke bibuke mu gusenga kwawe uyu munsi, ntubibagirwe, bibuka ubasengere. Abaguye babyutse, bwira umwuka wera, tuma y'umwuka wera. Aba bafite ibicaniro byasinziriye, tuma umwuka wera agende yongera bibutse inshingano yabahaye, abibutse icyo yatubatorewe, icyo Imana yabahamagariye. Abarwayi basengera, abakozi b'Imana ubu barwaye basengera, bakeneye ubufasha batari kububona. Hari abafite ibibazo n'ibigeragezo bitandukanye. Kuri muri iki gihe abantu bari gukorera Imana neza, babandi Imana yihamagariye bayihagarariye, bari kuyikorera neza, bafite intambara, bafite ibigeragezo, bandi bararwaye, bandi bararwaje, ni byinshi. Ariko wamusengera hari icyo Imana yakora. Abandi bafite ubukene, bafite amadeni, ni ukuri wamuse. Icyo gihe bamerewe nabi, ntabwo babasha gukora neza umurimo, kandi natwe bafasha ntabwo babasha kugufasha neza. Wanamusuhuza uyu munsi, ukamutelefona, ukamubaza uko amerewe. Si ngombwa ngo umubwire ngo nagusengeye, hoya musuhuze, mubaza turaho neza, umerewe neza, niba ajya gufasha. Umukozi w'Imana wese ugufasha, wowe wumva ugafashwa, ukwigisha ugafashwa, wese umusengere. Ariko kandi nanjye ntimunyibagirwe, nanjye munsengere kugira ngo mbashe gukora nkoreshejwe n'Imana, mbashe kuvuga mvugishijwe n'Imana. Yesu abagirire neza. Reka dusenge. Turahera kugushimira Imana kubw'umunsi, umunsi tuwuhereza Imana. Dusengere n'aba bakozi b'Imana. Imana ishimwe. Papa ndagushimiye, uri mwiza, tugushimiye ubuntu bwo kubaho. Haleluya. Turagushimiye ubuzima, tugushimiye ubuzima uduha, tugushimiye kuramuka, tugushimiye ubuntu bwo kubaho, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbabazi zawe z'igisagirane, tugushimiye urukundo rwawe rwinshi cyane utugirira, tugushimiye ineza yawe, uri umugwaneza Yesu. Haleluya. Himbazwa, niwubahwe, niwamamare ibihe byose Mwami. Kwari uri kera n'uyu munsi ni kure, kwari uri kera Mwami, ntiwigeze uhinduka. Himbazwa Jehova we, urakoze gutuma turamuka, urakoze ko duhumeka, urakoze ko turiho, urakoze ko waturinze buri wese n'igihugu arimo, buri wese naho yaraye, buri wese naho aherereye. Kandi ntiwaturinze twenyine gusa, waturindanye n'ibyacu n'abacu. Turagushimiye. Haleluya. Izina ryawe niryubahwe Mwami. Tugushimiye uyu munsi waduhaye, tugushimiye ubuntu wasutsemo, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye kongera kutwibutsa gusengera abakozi bawe Mwami. Tugushimiye kare utegura no uzi ibidufitiye umumaro uyu munsi. Turagushimiye Mwami. Icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, haleluya. Mana sara kukubwira ngo amaraso ya Yesu natunyuremo, atwuhagire, atwoze ikibi cyose cyari biri mu mwuka wacu, byuhagirwe, byozwe, biveho, bidutunga hamwe rwose. Utwishimire Mwami.
amazina yacu nyinitse mu maraso ya Yesu. Amazina yanjye ndayogeje mu maraso ya Yesu. Umubiri wanjye ndawogeje mu maraso ya Yesu. Ubugingo bwanjye ndabwogeje mu maraso ya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Umubiri wanjye ndawogeje mu maraso ya Yesu. Bitunganywe rwose, birindwe, bibereho kugusingiza no kuguhimbaza no gutuma Yesu yamamara. Haleluya. Yesu ndasenze, nyemerera kubw'uyu munsi. Oh haleluya. Ngo tuze imbere yawe Mana, tuzanye abakozi bawe, babandi wahamagaye by'ukuri, babandi bari kugukorera mu kuri no mu mwuka, babandi bakumviye, babandi bagukunda, bamuhagaritse mu nshingano zitandukanye, babandi badufasha, bamwe udutumaho, mitima yacu igahembuka, mitima yacu igasusuruka. Haleluya. Bamwe tukumva ibyiringiro, tugakomeza urugendo, bakadufasha mu rugendo. Turabazanye Mwana, turabazanye Yesu. Mana, ndasengera buri muntu wese, abo wahamagariye evangelization, abo wahamagariye kuba abapasiteri, abo wahamagaye Mwami guhagarara ku gatuti, aba abakozi bawe Mwami, abo wahaye mikoro ngo bakuvugire, ndabasengeye Mwami. Basure, suka mwuka wera bundi bushya, suka izindi mbaraga nshya z'urugendo Mana, suka andi mavuta mashya Mwami, suka muri umuriro ntukazime. Ijambo ryatubwiye ngo umuriro ntukazime ku gicaniro, uhore waka ntugasinzire. Mana, babatanze, abagabuzi b'ibyawe Mwami, ndabasengeye wese, buri wese nahari mu mpande enye z'isi Yesu, mu ngune enye z'isi, muri buri gihugu Mwami, mu migi mito n'iminini. Abagore wahamagaye ndabasengeye ku gatuti kawe Mwami, abagabo wahamagaye ndabasengeye, abasore wahamagaye ndabasengeye. Yesu, Yesu, mavuta yawe ababeho, babazi zawe Mana nizibabeho, barwanirire, barwaye bakize, abana babo barengere, bagirira ubuntu, bavure, basubize intege mu bugingo, bahoza amarira bababaye, bafite intambara z'umurimo kubwo kugukorera, abagiye baraswa ku rugamba, abaguye babyutse, abananiwe basubizemo intege, abayobye bagarure, abataye umurimo bagarure. Mwuka wera ndagutumye, suriye imitima, ongera uyisure Mwami, ongera ubabyutse, ongera ubagarure Yesu. Haleluya. Natwe turisengeye Mana, kwaduhaye Mwami, kugira ngo aba bantu batwigishe, tubashe gusobanukirwa ibyawe, ukabadushyira imbere. Turagushimira urukundo dukunda, erega ubanyuramo tukumva ibyawe ibyo ushaka. Ndasenze Mwami, natwe uyu munsi uganze, uyu munsi udutegekere byose birakumvira. Uyu munsi uvuge turumva Mwami, uyu munsi uvuge turumva Mwami, uyu munsi uvuge turumva Mwami. Korana n'imitima yacu, korana n'amaboko yacu, Mwuka wera twuzuza imbaraga zo gusengera abandi, twuzuza imbaraga zo kwizera, twuzuza imbaraga zo guhamya, twuzuza imbaraga Yesu, mu izina rya Yesu, kugira ngo tube abagabo nyabagabo bo kuguhamya. Imihamagaro yacu natwe Mwami turayisengeye, tuyinitse mu maraso ya Yesu. Icyo duhamagarira aba ari cyo dukora Mana. Umuntu wese dusengana mu gitondo hano kuri Mama Ebenezer officiel, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ndasenze Mwami, suka umucyo wawe, suka ubuntu, suka imbabazi zawe, turasire Mwami, umucyo wawe turasire, utubashishe gukora ibyo ushaka, utubashishe Mwami. Abagabo bahasengera ubabashishe, abagore bahasengera ubabashishe, mu izina rya Yesu. Abana bahari ubabashishe, urubyiruko ruhari ubabashishe Mwami. Yesu, abasore n'inkumi bahari ubabashishe gukiranuka, nabo bagukorere Mwami. Ongera utoranye Mwami abakozi, ongera utoranye mu izina rya Yesu. Turisengeye Mwami, umuriro Mwami ntukazime, umuriro w'ijambo ntukazime, umuriro w'amasengesho ntukazime muri twe Mwami, mu izina rya Yesu. Yesu, umuriro ntukazime muri twe Yesu, ahubwo duhore twaka. Sukamo imbaraga nshya, sukamo Mwami, sukamo indirimbo z'umwuka, sukamo ibihimbano by'umwuka, sukamo impano zishya, sukamo amaherekwa mashya, sukamo inzozi zishya Mwami, sukamo Mwuka wera w'Imana, sukamo ijambo rishya muri twe. Dusukire Yesu amazi y'ubugingo, dusukire ku mutima utera imbaraga. Ongera udusukire duhembuke, ongera udusukire udusubize ijambo, ongera udusubize mu bihugu turimo Mwami. Duhagarare
tushize amanga, ubashisha abantu mwami, abantu bagumana ibyiringiro, umuriro w'agakiza, umuriro wo kwizera Imana, umuriro wo gushaka Imana, ntukazime. Uyu munsi ndawukuragije, uyu munsi utegeke, byose birakumvira. Gumye wumve gusenga kwa buri wese, utugoteshe imbabazi zawe, utugoteshe ubuntu, Mwuka wera w'umuriro ugote buri saha y'uyu munsi. Abantu basenge, abantu bahaguruke, bagushakana umwete n'umutima utaryarya. N'igihe cyo gusenga, n'igihe cyo gushaka Imana. Mwami turakwihaye, muri ibi bihe ibyaha bigwiriye, udukomereza amaboko Mana, uturinde uyu munsi gukora icyaha, uturinde gukora icyaha nkana, uturinde kugwa mu byaha mu moshyi, kandi turagirwe n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Asante papa, shimwa Mukiza, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amen. Shalom, Uwiteka abahire.